Murwa TV vugabutumwa nari butitira nyine ku gatebe gatoya mara butitira ngo nimikeke inyuma inafata mukeka ndarambura ndamujyana mu muryamishije ikintu cyantunguye ntabwo kuwa wavugana nima cyangwa se mara gukoresha igitangaza ntagaru kuwambaye costume ntagaru kuwambaye karuvate nziza ngo babone ko umukozi w'Imana ahubwo Imana iyigutunze inkoni sandiri hari igihe Imana ifata umuntu ikamushyiraho ikintu uwo Fabrice twamaranye nk'inota 40 mu rusengero yicariye yambaye agapira bisanzwe ngenzi ko ntegereje umuntu rusengere mari haje kwinjira mu pasteur nyine muremure umushumba w'itorero ryaho ndavuga ati umushumba n'uyaje muri no mu bogari n'uri rusengere mari na tipo gari umushumba yahagurutse nyine yaratwakira turibwirana ndavuga ati uriya niwe muntu hano ku itorero Imana yaduhaye yahaye impano yo gusengera uburwayi bwari bwo bose ni Fabrice kase none huriya mwana mana nyagasani koko Sandri ni umwana ufite imbaraga z'Imana ni umwana ufite imbaraga z'Imana kubwiye ngo mari na hari ibintu byari muri mana byemaze guhaba burya iyo bana n'umuntu hari mu nzu usa nk'uwizeye Imana none ngore na ndumuto mu bintu by'umwuka yego ariko nariyemeje navuga ati wa muzimuwe niburi niba wanavuye hehe yewe uzibeshye ngo tuzahangana yafashe Marina akirambura ikiganza ona Marina atangiye kuruka Sandri kubeshya ni kuri yarutse Marina yarutse ibintu usigye rwose rwanuka yarutse ibintu by'ubuhe bwoko n'amazi ibintu by'uruzi uruzi ariko rwanutse urusenge rwose ngaho umuntu wambwiye ngo wese jisti unaga uzi ko ngo inzoka ngo yayuriye ahantu ngo wese jisti unaga uzi ko ngo inzoka yaruriye ahantu ginuka muri cyuka cyayanzuka mayina yanukije urusengero rwose rwanuka ku buryo mwumvaga nafata amazi nka siga ndukorobye kikwa nawe namuntu ari umutware mu modoka twabanje kumwoza nabanje kumubwira ati basi mu amazi nge koza marini oro twende imyenda oya hari twatwaye nyine yasuye muri yambaye ari kurumva ko hari cyagabanutse noneho ngewe nabonye atangiye kumutambuka ambwira ngo tambuka ngira amakinga ndavuga se mayina kumuntu ateye ikirenge ya bitugu byo kunyaga nkoraho nkumva no birimo umugaga ntibivaho biri naragiye imbere mfata bya bikano bya kanyangira gutya mbona biri kugenewe kandi muri ako byega byemera umva muri kwa kugwarwana ahaga yihaga ya bintu byaraga bimujoba mu ndabe mutwika uko yahagaga n'ibyo byasokaga kandi yarutse no byamaze gese mari nayo kwa kujya ryarize twadukiyo na gifanta yakundaga yamaze kuyanga ariko yiruka ibintu by'uruzwa base ubundi ibintu byose ari kuruka bikuva mwinda y'umuntu mwaragurikira mu byukuri burya ntago Imana irebe igihagararo nta nubwo ngo ibaza ari sansi na dogitora ariko hari abantu Imana yatoye ibaha imbaraga zayo hari umuntu rwose ushobora kurebukana mupinga ariko mu buryo bw'umwuka akaba yagira gute akaba yagira icyubahiro ni ukuri Fabrice yasengiye Marina mbona kamusengiye pe ndapinga njye no tuganira rwose nkavuga atari ko nubwo bwose mbyemeye ariko ntago mbyemeye mu mutima wanjye ndabyishije ko ntago mbyemeye basengiye Marina izo simbona iragiye muri Marina natambutse noneho mu kurya batujyanye kurya Marina yariye nk'amasaha atatu y'ibiryo Marina yanyweye ibikombe bibiri by'igikoma Marina yari yanze no kureka kurya amasaha yagiye basi wambore tukagenda kuri bwize mu rugo ariko wumve ngo imbaraga z'abarozi ziriho imbaraga z'abadayimoni ziriho satani nawe ntabwo yicaye